Yego, muvandimwe, twabagiriye icyizere, tubahundagazaho inshingano n'imigisha iziherekeje izo nshingano nyine. Muzazikore neza, muzitunganye, musuzuma ibitagenda mu Rwanda, musuzumanisha ubushishozi aho muzaba mugeze hose ku isi yose, n'abo mugaragiye, abo muturanye nabo, aho muzaba mugeze, ikiremwa muntu cyose mujye mugisuzumira ibibazo byose, mukore umuti, mukore umuti. Yego, niko Abaruda n'Abarudakazi tubigenza, kandi mubyigisha n'uturuda duto tutarageza igihe cyo gufata irangamuntu. Twafata irangamuntu tugasanga mwaramaze kutwigisha. Ijambo ni iryanyu. Yego, mwageze mu murongo, birumvikana, amakode yose ubu muri connecté kuri tekinoloji, high science and technology. Yego. Murakoze cyane. Yego. Nabibonye, nagiyeho. Sawa. Murakoze kungirira icyo cyizere. Yego. Mugize neza. Yego. Imana ibahe umugisha. Sawa, muzatunganye imirimo yanyu neza cyane, budahusha. Yego, mukomeje kwakirwa, namwe mukomeze kwakira abandi Baruda n'Abarudakazi kuri satelite za Ruda, n'abamara gufata irangamuntu bari abana bato bose mujye mubakira, tubahe kode zo kuri satelite za Ruda. Yego, ijambo ni iryanyu. Mwaramutse, makuru? Twaramutse neza, amakuru ni meza. Mumeze mute, mumerewe mute aho ngaho? Yego. Perezida, mumeze gute? Murakomeye? Yego, turakomeye neza cyane, keretse mwebwe aho ngaho. Muraregeye rero kuri satelite za Ruda, mutunzwe mikoro ndende za Ruda, z'Abaruda n'Abarudakazi bagenewe. Yego, ijambo ni iryanyu, mwaduga ku ijambo, mwagendera mu murongo w'ijambo musabye. Kuri iyi minsi mumeze mute? Tumeze neza, yego. Twayibonye, buriya ni ukwagura amarembo no kwagura urugaga nyarwanda. Bamwe bamubwiye kugira babone ko ibyo turimo tutabaheje cyangwa tutiheza. Sawa, nibyo, birumvikana, kadukomeze twakire. Umuntu mwamushyira ku mbuga ngari isuzuma ibitagenda. Gukurikirana amakuru ugasanga turi kumwe. Sawa, birumvikana. Yego, namwe turabona mugeze kuri satelite za Ruda. Yego, mukomere, musuzume ibitagenda, turabakiriye, mukomeze izo nshingano muzikore neza, ntimukagamburuzwe. Yego, mukore ibikwiye, yego. Sawa kabisa, sawa. Natwe turakomeye kabisa, tumeze neza, nta kibazo. Yego. Turakomeye, nta kibazo kabisa. Natwe turakomeye, mukomeze mukomere, mukomereraho kandi mukomeze bose. Yego. Urakoze kabisa, nshuti yanjye, urakoze. Sawa. Urakoze, nta kibazo. Sawa, murakoze cyane, n'abandi mubarinde neza mu nshingano zabo, mubigisha byose, mujye mubafata nk'aho batazi na kimwe, muhere mu mizi mubigisha neza, bagire ubumenyi, babe abamenyi, babe inararibonye, kubera bazaba bafite ubunararibonye, ibyo bakora babisobanukiwe neza cyane. Mukomereze aho, ntimukagamburuzwe namwe. Yego, mwese abasaba ijambo ni iryanyu, murarihawe, nta kibazo, nta mpungenge. Okay, mu gihe turi kumva ijambo ry'umukuru w'igihugu cyacu, Perezida Barafinda. Abo bose mube mubashyira ku murongo neza, mubakonekitinge kuri satelite za Ruda, aho muri hose, muherereye hose mu nguni enye zo ku isi. Yego, kuri satelite za Ruda. Yego, namwe ijambo ni iryanyu. Yego, mwegere mikoro zo kuri satelite za Ruda, mutange igitekerezo cyanyu, icyifuzo cyanyu. Rurayi Gasana Emmanuel washimutaga nawe bamushimusa FPR Inkotanyi, bahemba nabi. Umukunzi w'impyisi ni wirya mbere, iraguheka, yaguheka, yakugeza Urayiheka ikaguheka, mugahekana. Bakubwira ngo irakurya, irakurya, wapfa, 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 impyisi irakurya, ntiyumve, akavuga ndi umukunzi wayo. Umukunzi w'impyisi ni wirya mbere. Isubiranamo rya ba mukeba bacu ba FPR Inkotanyi nabahanuriye ko ringana na mugiga rikaze, rizaba rikaze cyane. Birumvikana bari ishanga, bari imbere mu gihugu, mwifate neza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abana banyu mubarinde neza, mwirinde neza namwe, ntimwiyahuze ibiyobyabwenge, ntimunywe ibiyoga, ntimutumagure ibitabi, ntimujye mu bakobwa, ntimujye mu bahungu, mwifate mubi imanzi, mube amasugi rwose. Abasaza n'abakecuru mwigisha abakiri bato umuco mwiza, ikinyabupfura cyiza. Ibintu bigiye guhinduka mu Rwanda. Yego yego yego, ijambo ni iryanyu, ijambo ni iryanyu. Muje mukomere, mukomere cyane. Dukomerane twese hamwe. Mwiriwe mute? Twiriwe neza. Intambara irakomeje ya politiki, kurwanira uburenganzira bwacu bwa buri Munyarwanda. Kugira ngo mbasuhuze nanababwira nti nta gahora gahanze. Turabikirije natwe, yego. Mbona Emmanuel Gasana wari umukuru wa polisi mu Rwanda Rurayi, yego, afatwa nawe akajyanwa muri RIB. Anyibukije wa mugani. Uwuhe? Umugabo wahetse impyisi imurya mbere hehe, yamubeshye ko ari Imana. Birumvikana. Uwa mbere ati: "Wa mugabo, icyo uhetse ni igice?" Ati: "Ni Imana." Uwa kabiri aramubwira ati: "Iyo ni impyisi." Ati: "Reka, ni Imana." Uwa kabiri ati: Nyamara "Impyisi." Ati: "Ni Imana mpetse rwose." Nyamara Ngeze imbere aramubwira ati: "Nshyira hasi nkubwira." Mushyira hasi, ati: "Uwa mbere yakubwiye ngo iki? Kabiri yakubwiye ngo iki?" Ati: "Rero umuntu utumviye umuntu wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu, ngomba kugucamo kabiri." Impyisi Impyisi ihita imucamo kabiri. Ku bakiri bato, abatumvira ababyeyi bazumvira amajeri. Impyisi yamuciyemo kabiri. Iramurya. Ntacyarazi. None ngiyi impyisi iramufasha. Mu Rwanda narababwiye. Nta kidashoboka, igihe kirageze. Byose birashoboka mu Rwanda no ku isi yose. Kandi igihe kirageze koko kugira ngo yego, ibintu bihinduke mu Rwanda hose. Umugani wa Bibiliya ngo: "Mureke urukungu rumerane n'amasaka." Bizivangura. Ugomba kubivangura, igihe kirageze rero. Yego. Zigiye kuboneka kabisa, zigiye kuvamo mu minsi itarambiranye, kandi ntabwo ari amagambo, ni ibigaragara. Ni ibintu bigaragarira Gusubiranamo bo ubwabo. Bigaragarira amaso, isubiranamo ryabo. Ni byiza cyane, mbyifurije ko bigomba guhora bimeze gutyo muri ino minsi yose tugitegereje kwerekeza mu gihugu cyacu. Ku ba mukeba bacu. Mugire amahoro, murakarama. Yego, murakarama namwe. Birumvikana, Imana irinde Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi ku isi yose aho baherereye hose. Yego, muvandimwe, twabagiriye icyizere.